Rayon Sport biriya bintu bya kereza bayigira ngo zarongora ngo umugore ntambura afite twe dufite imboro warayifite yaba arongora izikiza imboro ifite reka turebe twebwe ibyo kereza ngo arongora ntambura afite twe dufite imboro niyo muri tayari kubita ntitugarura kaburimbo rero reka ugire icyo utangaza ni match yari yavugishije abantu amagambo menshi ngo Rayon Sport iri mu bihe bibi nta muyobozi ufite iri mu gihe cy'inzibacyuho ariko birangiye Rayon Sport yikiye neza itwaye amanota 3 Rayon Sport igarutse mu ruhando rw'igikombe igize amanota 5 ni match ubonye gute nka kaburimbo kuri rwanda abakinyi bari bateguye bari bari tayari uriya munwa wa Kenesi nyine ubonye nawe ufungije iyi ndembo yanjye wafunze nashyizemo indembo n'indembo yawe urawufunga numubona Kenesi umenye ko afite ikipe nta kipe afite ni umunwa gusa ariko azi gushaka udufaranga nuko dushakira muri Rayon gusa ahandi kujya adasakuza nk'uko asakuriza Rayon ariko twe dufite gahunda ubu tugeze amanota 5 ni maje duciye dufite ikirarane cyacu cya pe turakurikizaho Rutsiro ejobundi turayitogosa nayo turamusosi umufa ubutumwa rero wagenera abafana ba APR iyi sabu tuvugana imaze gutsindwa ibitego 2-1 inzira y'amatsinda ibaye nkaho iri kujya ku musozo rero nigaruka mu Rwanda ubutumwa wagenera abafana ba APR ngo yavuze amatsinda nyine ni nkangaya warebaga ni mu ndo nta na rimwe ya APR izajya mu matsinda umuhigo ni uwa Rayon Sport kandi tuzakomeza duhige bizagorana kugira ngo APR yewe izajya itakaza amafaranga y'ubusa nyine abo bajangwane b'umunwa n'umunwa nyine ariko gutegura byaranze ariko twe Rayon Sport uyu mwaka dushaka gutwara igikombe tuzabikora tuzabiharana navuze ngo babwize ukuri nta mwana ugara ku kabana ngo tuvugane aya masaha rero buriya n'imbere bigenda icengacenga ukuntu reba ubyakiba abantu sibyo iyo umuntu ahari ntabwo imbere yamwiba ubu kanitse dore ukuntu araye kanitse namufasha nagwaza wiyanditseho ngo manu mbe hafi uriya mwana azoye gusuzura abakuru hanyuma rero ubu ni kimwe aka kanya APR na Pyramide kimwe ubu ni kimwe yatashye usanga ko kijya mu matsinda se reka mubwize ukuri abafana ba Rayon Sport bose bigura agacupa arape kimwe birangiye kuno barya penalty urabyemera nawe utazi umutawuniyaho Rayon Sport ya mbere abanze kugera mu matsinda mu Rwanda siko bimeze se ubu tuvugana aya masaha abavandimwe mwe mu mwanzi wanjye ababyeyi banjye baraje iyo natagira ababyeyi banjye n'agasogi yari yambere ibamba wabibonye nawe hanyuma rero mutsinze gasogi murakurikizaho Rutsiro muhite mukira na APR Rutsiro ni rezafa Rutsiro ni rezafa ni rezafa aho hoya nzajya muri Rutsiro ndi mu myitozo ya APR sibyo uko yemeze neza rero APR undi irataha iraza ifite umushinya kuri bishoka byose sibyo bavanye turabakunda twese nge nakagugu namwe abanyamakuru hamba bwiza ukuri APR nakigeraho itsinze mwajya he itsinze iratsindiye Yesu ubwo Pyramide iriya kipe yenda kuva cyane nyivuka Pyramide ikipe ya mu rugo cyatanye kimwe utazi umutawuni nyaho reka amabwiza ukuri gasogi iratashye APR ukuntu biza gutahirira uvuze n'abari itavuga gasogi umva ukuntu itashye APR nayo
abana ndabakunda mwese ambabwiza ukuri uriya mwana arasuzuguye uriya mwana arasuzuguye uretse kamanza muna mashini zanjye nawe urebera kuri mashini ufite na laptop wawurebye yewe nabera kuri mashini ngewe reba ukuntu aperi ibuze kugenda igenda nuko aperi iri kugenda igenda uko ni iyo ni aperi se irazicenga abantu oya ni aperi zicenga abantu iyi ni aperi aperi agenda agenze dore gasogi ni iyi ni aperi urayikanze hanyuma rero tangariza Kenisoro yavuze ko hanyuma rero tangariza Kenisoro yavuze ko agomba kubatsinda hoya ahubwo Wasiri bimeze bite ko wimwenyuza Wasiri wimwenyuza bimeze bite Wasiri ikipe ya Peri yabanje igitego baravuga ngo nta mpamba ijyanye mu Misiri ngo ni impamba nta kigenda niko ubibonye niko bigenze cyangwa iguye kigabo uko waguka ariko kose uba waguye ariko se ntabwo biguteye Wasiri ubwoba bw'iki se kubikina n'umwarabu ikabanza igitego umwarabu ntabwo biguteye aya mahoro aya Rayon Sport yakiniyemo kabiri nta kipe nimwe ifite ubushobozi bwo gutera mu izamu ryayo match ya mbere y'ubusa ku busa match ya kabiri ni igitego kimwe ku busa Rayon Sport niratsindirwa iminota irarenga 192 nta muntu uratera mu izamu rya Rayon Sport ariko Wasiri APR ivuyemo kigabo yagerageje kunganyiriza hano igatsindwa 2-1 ariko ivuyemo ariko tekereza iki kintu ufashe miliyoni nyinshi ugiye muri hoteli muri Tanzania uraryana yego urakomeje ufashe izindi nyinshi nta kintu kigora mu rugendo rujya mu Barabu urazisipendinze umaze y'amajoro menshi ushizeho amafaranga yo kuba muri izo hoteli n'ayo matike y'indege yego birangiye match zigera kuri 2 zose urasezerewe miliyoni zirahiye umumaro ni uwuhe miliyoni zirahiye amarushanwa amaze kuba atatu ndimo ndayabara isezererwa irushanwa rya mbere Mapinduzi yasezerewe muri Sekafa yatsindiwe ku mukino wa nyuma nta gikombe yigeze na Red Arrows irushanwa rya kabiri Super Coupe yatsinzwe na Polisi yego irushanwa rya gatatu CAF Champions League irasezerewe uri kumva uburyo igihe cy'amezi 2 yonyine rubaye urugendo rubi niyo mpamvu ikintu kimwe ndi kukubwira n'iki ngiki yego ibintu udashoboye bibaye byiza kugira ngo nabitangiye wabireka umujinyiraza kugutura muri champion rero umujinyira ugutura nakubwiye ngo aya mahoro ubona umukuru w'igihugu n'iki yayubakiye bajya gutekereza kubaka amahoro baravuze bati yego Rayon Sport niyo kipe yonyine ifite ubushobozi bwo kuyuzuza yego reka tuyubake banduzuza bareba Wasiri ese Wasiri muramwemera Wasiri warugikomeza rero yego murakoze cyane umupira ni ikintu kibi cyane uzantu kibera kibi kirababaza ubu nzi ko umutima we udatuje ariko reka mubwire ikintu kimwe you welcome back in your country ngwino wongere wikirire Kanyarwanda za zindi za saa sita i Nyamirambo ni rwo rwego rwawe njye naragiye iyarije muri Algeria ejo bundi ikipe twakinaga icyo gihe ejo bundi yatwaye confederation
naragiye ngajya kimwe ndi karifiya agenda komeza uri buze kumva bavuga ngo ngo urabona ngo ni bike ngo ntari ngo ngo twabigabanyije ariko n'ubundi babigabanyije kweli hari ikindi cyari cyo byari bine gahunda zari zapanzwe byari bine hari ikindi cyari cyo wenda ariko nta kundi umusifuzi ni mpuzamahanga reka tumwubahe icyabaye ni kimwe nuko dusoreje aha urugendo rwo gutegereza sasa wataqualify kwenye group stages kweli next year ni Al-Ahly wallahi oya next year maybe ko ari amakipe ya hano gusa kuko uburyo nabonye za polisi zikomeye nabonye amakipe ya Rayon Sport akomeye n'izi kipe z'imbere mu gihugu turibaza se APR zikarifiya ibyo byo nibyo kuzaganiraho ikindi gihe ariko felicitation urugendo bakoze rwarurwo kabisa urwego rwabo rwaruru ako ngabo ngana no nk'agahinti bagitsinda igitego cya mbere wari uri hirya yanjye nakubonaga twese twahise dusa n'abatitiriye rimwe wumvaga umeze gute kirya gihe batarishyurwa oya je narindi aleze uzi impamvu nari mbizi ko Piramide iri butsinda ibitego byinshi ahubwo je ibyo ni expectingaga numvaga biri bube 4 5 gutyo ariko batsinze 3 nicyo kimwe banze ngenda barabine ariko nta kundi impamvu bivuga gutyo ni iyi narindi aleze kubera ko burya iyo bakibona ku munota 78 hari ubusabura 12 byari gutera pressure ariko kubona igitego hakiri ku munota 10 ari bisiko bari bo birige ni rwo rwego ngenda kubwiye ngo jewe nakinnye iminota 70 kuri stade y'Alger Imadina hari muri Alger mu mujyi mukuru mu murwa mukuru wa Algeria hari agace kitwa Madina niho USM Alger iba nashyiragamo witwa Diarra Ismaila Diarra yasereburaga agira ati icyabaye twabonye qualification twakinnye n'abarabu iwabo stade yuzuye apana ibintu byo kumera ngaho bakiniye ku mumena bakinnye match nta stade bakinnye nta bafana barimo abafana barimo nka 400 aha